ngo ndi icyamamare ndi umuntu uzwi kandi ndazwi. kuki umuntu ufite icyo yamariye abandi agomba kuzafashwa ari uko yicaye ku muhanda afite iki bavuga ngo ni mumfungurire? kuki hatari uburyo? Nyakubahwa Minisita Sabe, hari ikigega se cyagobye ntabwo ari cyo kigega, hari uburyo leta ifasha abaturage. Icya mbere guhindura impyiko birakorwa Faisal cyane, sibyo? ntabwo bigisaba ko umuntu ajya mu buhinzi, ntabwo bisaba ko umuntu ajya mu buhinzi. Iyo ni intambwe ya mbere dukwiye kwishimira. Umugore w'uyu mugabo agwe muri iki gihugu yarabafashije abaturage kuva ku rumogi, nubwo nawe yifashaga nk'igihugu cye, ariko afite icyo yamariye iki gihugu. Yagendanye yararirimbye za mayibobo ziva mu muhanda zireka kwiba no gutera abantu ibyuma, none agiye gupfa n'abana na nyina ashonje mu nzu. Koko banyamadini yarazaga akaririmba, bubaretse bo ndaje nkubwira ukuntu bano bantu bo mu minsi ya nyuma ntarimo kubakunda. Turi mu minsi ya nyuma se nawe utangiye guhamya aba bapasiteri uzahamya yaririmbaga ibiseke nako bazanaga inkangara, urayizi inkangara niyo baturagamo batura bamena mu bindi. Ariko ndashaka kubaza mbere y'ibyo byose abo banyamadini bo hari icyo bakwiye gukora. Nyakubahwa Minisita w'Ubuzima, turagusabye, ngewe uyu mugabo ejo umuntu yambwiye atyo, turatakambye, turahenzahenze, arimo bivuga. Nge ntabwo nabibonye. Nge ntabyo nabonye. Iyo amarira yenda kuza. Nge ntabyo nabonye. Uyu mugabo ni mumufashe, mumuvurize uyu mugore. Mu by'ukuri ko yabonye uhindura impyiko mwamurwanye. Riyarize ko igiye kumwicana na hano se niko mbona afite abafana barutabara. Arusha Bruce Melody. Ariko bose babireba cyangwa ugira ngo iryo minsi ya mbere bose babibyitegereza. Uyu mugabo yararirimbye kandi yaririmbaga indirimbo zihwanye n'umubabaro w'abaturage. None bakavuga ngo Imana iratabaye. Abantu kandi koko usibye kubeshya, icyo gihe abantu bari bakeneye ubutabazi bw'Imana. Yego cyane rwose. None Nyakubahwa Minisita na leta, murebe mwikabakabe mukora iyo bwabaga mutera inzi ibipfunsi, muhindurire uyu mugore impyiko. Imana nimuhamagara tuzavuga tuti ibyo mwatangaga mwarabimuhaye, kuko umuntu agira umunsi wo kuvuka akagira n'uwo kugenda. Yego. Hanyuma rero mwe banyamadini nabo bagezeho se, Madamu Mignone Gitwaza ba Masasu, ADPR yitwa nde haryo mugabo Izayi. Mwibuka abantu inshuro baririmbye mukabatiza mugaturisha bakaza kuririmba muri za fundraising mu kubaka insengero. Niba mutari n'abakozi b'Imana, ni mwiture amaboko umuntu yabahaye. Uyu mugabo abana be bakwiye kurara ubusa mu nzu, yararirimbye imisozi yose, mukaza mukabwiriza mufite abantu ibihumbi n'ibihumbi bibateze amatwi, tutitaye ko batuye cyangwa batatuye. Iyo yabinjirije niba muvungurireho basi. Ntabwo hano wenda shaka yaragiye turi ku isoko ry'imari n'imigabane ngo tuve ngo nibakoremo. Uyu muntu akwiye kuba aza kuri kamera niba yarajeho koko, akaza kurira ko umugore we n'abana bagiye kumupfana mu nzu, nayo ntazi niba ataragurisha iyo yaratunze ngo avuze umufasha we koko. Ubusibwari bavuze ngo ndahanura. Ntabwo mpanura ngewe ndi kubabwiza abantu kuri. Koko bantu mwese mwigeze kumva indirimbo ze? Nibura mwese buri rusengero pasiteri yikusanyije akavuga ati twabigenza guhinduza impyiko nubwo bihenda mwabikora, ariko kuki abaturage twe dukusanya amafaranga yo kuvuza uyu muntu afite icyo yafashije leta yarakoze? Kandi ko muhabaga mutamuhembye yazaga gukura abantu mu biyobyabwenge, ntabwo bamuhembye. kandi ko polisi ijya kubafata mu ihembe, kandi sijya yanyoye esanse mwishire mu musoro. Byonyine n'uza amakampeni zakoreshwagamo gusa indirimbo gusa, nawe wenda atari. Rero mwabantu, icya kabiri cyo kirarangiye. Abahanzi baririmba gospel cyangwa banaririmba bya bindi mu mazi y'inyanja, mwebwe nta buryo mwakwishakamo umuntu mukavuga mutari ku uwacu umuvandimwe habaye iki? Abo bantu ko muri batatu nimuhurira kuri uyu muntu, ntabwo ari bufate igiseke ngo hagare ku muhanda asabe. Ariko kuko mwikunda, uyu mugabo agiye gupfa nk'utarigeze agira icyamara. Ikibazo habura ufata intambwe ya mbere yo gufata izo nshingano. Umwana wawe wari wishwe n'agahinda ari bwiyahure, agobokwa nuko uyu mugabo aririmba, areka kwimanika. Uyu munsi niwe ugutunze, ariko ntago mushobora kugira icyo mufasha. W'abana be bagiye kugwa mu nzu n'inzara, ibiga, umugore amufashe mu biganza ategereza amasaha yo kumupfiraho. Mwabantu
ngewe nagize igitekerezo sinzi niba ari byo nomero ye ajya yitanga abajya bumva mu biganiro nabonye akantu ka video gatoya uko biri kose ntabwo umuntu yashatse yayibura ntabwo yabura ngewe nomero ye ndayifite nayisabye sinigeze muhamagara kuko numva ntafite icyo kumubwira ariko umuntu wumva afite icyo ashaka gufasha uyu mugabo nyakubahwa minisante nivuga ngo ntimuzi ndabaha nomero ndashaka umuzi tumushake kuko ngewe ntabwo tuziranye mubona nk'uko mureba iyi foto kuri screen uyu muntu akeneye ubuvuzi bw'umufasha we icya kabiri akeneye ko abana be barya bahanzi bakirisitu ba pasiteri uyu muntu ntabwo akwiye kuvuga ngo ese mana umuntu wagukoreye agakorera abantu birangira nuko bigenda mudatuma tewa b'icyapa cya sansenite kitubuza kujya ku mana no kuza mu nzu y'Imana kuko nta cyiza yajya avuga ati nta cyiza nayiboneye iyo natunzwe n'abataragiye nako kan kuwa mbere ibyo nta kibazo kuwa mbere nta byaha biba bihari marayika bagisinziriye wandika ibyaha uw'ibyaha kandi akorera ibumoso aka ni ka video ke by the way harimo bivuga gafite amajwi wazamura tukumva gakeya that's bad utuntu two kundengera gusa